ngarutse ntuje ndetse ndirimba nkuririmbe rukundo kuko utatatiye isoko y'ibyiza mvuga ubutitsa ngorore nziza ya nyagushimwa. Ngorore nziza ya nyagushimwa hogoza ryahogoje amakombe ukaba inyange zirusha kwera nuwe mwari wahize bose kirezi ikeza ishema n'isheja. Nuwe ntoranywa mu ntore ukaba intore yahize intore ukaba intwari kuriye intwari ukaba ingenzi mpora ndirimba ukaba nishimwe mporana iteka. Umunsi wa mbere nakubonye nahise nsingiza iyaduhanze kuko mbonye ishema ritatse ubwiza neza n'ubushishozi ntawe nzigera nkurutisha. Nibwo nabonye umuseke weya mbona urukundo ruhatse byose niko gutuza mbigira ibanga ariko biranga bimbera ibamba bituma ntaguzaza ngusanga. Mwari mwiza undutira abandi ninde wundi uguhiga shenge ntawe rwose mbivuze ntuje kugize umwihariko mu bandi yaguhanze ntiyibeshye. Ni wowe soko y'imico myiza gukora neza urugero ntanze mu bushishozi butadohoka mu bwitonzi n'ubutabera yaduhanze ihora ikurinda. Ngahora nkwita umumararungu impano nziza ya nyagushimwa ngabira itatse ubudashyikirwa ngwino soko y'imico myiza umbere shenge n'ishema nshima. Ngwino umbere hogoza nkunda ndabizi neza niyaduhanze ntabwo izatuma tuba hanze niyo dukesha kuba abo turi bo izatubera ingabire ukwiye.